umvisha akaririmbo Bruce Melody yasohoye Oya. agafoto ari ukundi foto Ni ntabwo ibeshya. umufana Bruce Melody Yuhu. umuntu yagize gutya arabaza ngo ese ni amafaranga ngahe byasaba kugira ngo umuntu ashinge urugo biterwa n'ubushobozi bwawe nese nshobora kuvuga wenda ngo miliyoni icumi hari nakora ubukwe bwa miliyoni icumi miliyoni ijana hari n'ukoresha miliyoni imwe hari n'ukoresha ibihumbi magana abiri biterwa ubundi se n'ubushobozi ubundi se ayo mafaranga barayo kugira ngo mukore icyo kirori cyangwa barayo kugira ngo njye numva ahubwo ikiraje ishinga ni ukureba ngo nitumara gukora ubukwe nitumara kubana ariko hariho imico ngo abatipe ngo niho bagomba gushaka amafaranga ngo yo kubaka urugo ibyo bintu si ubwo byazavamo mu muco nyarwanda ibintu byagoranye twakuze na basokuru bacu dusanga umusore agira igihe agafata ubutaka kubaka agashaka umugore ntabwo tugeze tubona umukobwa agenda kubaka hariya akajya kurambagiza umusore ngo azamushakira ni ibintu bya gakondo kandi bigikomeje ni umuco birakwiye se hello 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 hi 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 Rwanda mumeze gute mumeze gute mumeze neza fiete bise ruganza oui amahoro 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 meza hmm? amashyo amashyo angore kiri umugabo ndamushima twagarutse bakunzi bacu bakunzi b'ikiganiro Ruganze TV show ni ikiganiro abantu bamaze gukunda sasa rero ahantu dukoreye hari izuba ariko we wambaye ingofero nge ntayo nambaye sorry ubu ngubu ready the first cyumweru cyagenze gite cyumweru cyagenze neza nubwo nyine dodane zitajya zibura mu buzima dodane ziba zirimo kugira ariko hamwe n'imana hamwe no gusenga turazirenga tutazi ngo tuzirenze dute ese uza akamaro ka dodane mu muhanda yes ndakaye ni ukugabanya umuvuduko dodane zo mu buzima ni ukugira ngo zibaho ariko kugira ngo usubize amaso inyuma witekerezeho wigarukeho tutanirara hari utirara hari ikintu bikwibukije hari ikindi nakikwigisha hari igihe abantu nyine wa mugari baba banafite umuvuduko mwinshi hari igihe uri kuvuduka utanareba utubazo rero iyo tuje ubundi wa mugari dushyira umuntu ku murongo yes kumubwira ati hari ugenda gake inshuti yanjye uracyari mu isi dusuma irimo ibibazo yes twagarutse umvisha akaririmbo Bruce Melody yasohoye oya agafoto ari ukundi foto ntabwo ndayifata neza ariko yasohoye indirimbo yitwa agafoto abantu bakunda udufoto agafoto si ubwo ngo nta foto nta cyabaye kava iyo ndirimbo hari ifoto yokose buri kava y'ikintu kiba kiriho ifoto ahubwo ubwo nyine tu ka gafoto abantu baba bashaka gufata iteka nyine iyo bahabaye ikintu cyangwa se ushobora no kwaka umuntu agafoto se ntabwo we bigeze bakwaka agafoto kera ugikundana muri segonderi ntabwo byabura ntabwo byabura akantu k'agafoto kaba gakenewe abantu bakundana bahana ahantu udufoto iyo ndirimbo yayisohoye rero niyo igezweho ngira ngo uze kuyishaka uyumve cyangwa ntabwo umufana Bruce Melody yuhu uramufana cyo ntagomba nyine ariko agira indirimbo nziza indirimbo ze ndazumva zimwe nkazikunda zigira cyazi ingoma zazi naryoheye amatwi ariko sinzi niba ari uko njye nkunda kumva imiziki iri slow tuje saza igira se zimeze kandi aririmba indirimbo z'urukundo The stars right out the sky We see the flying thing That just like you and me Ese wazibereye umuhanzi Ibi bintu by'inama z'urukundo kabivamo Niko nera yiri kuvuga uzibera umuhanzi bakugira inama abafana ba Ruganze TV show bakugira inama nimba byava bagira inama ahubwo cyangwa uzajyamo bagutera amabuye ati ibyo bintu challenge ndirimbe nyine bambwire niba mbizi kandi n'ubundi uririmbye ubwo babyumvishe
Oya se ure. Babyo biyo. Urase rwo nari nabipanze nta protocol irimo. Ehe, bazatubwira nacyo. Muri ibintu bidafite protocol ngo nibyo byadanje. Nibyo abantu bikondera. Yes, twai kaze mu kiganiro cyacu Ruganze TV show ni ikiganiro tugenda turebera hamwe utuntu tugiye dutandukanye tujyanye n'urukundo twadufasha mu buzima. Ntabwo tuba tugira ngo ibintu tubabwiye mugende mu bibroke mu bifate namwe mu bikoreshe ahubwo ni ukwibukiranya. Twe tuzana ingingo tukayiganiraho namwe mukayiganiraho mugiye muri cyangwa se mukanandika muri comment uko muba mubyumva. Uko muba mubyumva abantu bumva ibintu mu buryo butandukanye. Gusa icy'ingenzi ni uko ubyumva mu buryo bwiza bushobora kugufasha mu buzima. Undi rukundo rukagera rute. Rukaganza. Topic rero yo no boss. Tudatinze. Umuntu yagize gutya arabaza ngo ese ni amafaranga ngahe byasaba kugira ngo umuntu ashinge urugo. Aha naho buri muntu aba afite uko arabyumva. Icyo kibazo kiri. Kiri personal. Buri wese nyine. Buri wese afite uko abyumva. Wowe byagusaba ngahe kugira ngo ushinge urugo. Sinzi ngo na mafaranga ngahe gusa ubundi numva kujya ngo umuntu ashinge urugo agomba kuba afite inzu ye urumva cyangwa se afite ubushobozi bwo kuyikodesha urumva afite ubushobozi bwo kuba yitunze akafite n'ubundi bwundi agiye kuzana yes kugira ngo bwundi agiye kuzana aba yarumwe uri kubyumva abagiye kuzana umufasha none rero niba hari amafaranga yakoreshaga yitunga ubwe ariko uri kuvuga ku musore uwari we wese nase ntabwo ndi nasha kumugabo nawe wamuzana nanjye namuzana ufite ubushobozi bwo gutunga umuryango wawe murya mukanywa mukaryama mwishyura nyine depense zose mukenera sinzi ngo byatwara amafaranga ngo biterwa n'ubushobozi bwawe biterwa n'ubushobozi bwawe waruvuze uti afite amafaranga yo kuba wenda yagira inzu ye cyangwa yanayikodesha kwitunga ubwo ni mu mibereho niki ngo afite n'ubushobozi ngo uwo muntu agiye kuzana ahubwo baba bugiye kwiyongera bose urumva atari abantu babiri baba bagiye guhoza ubushobozi nyine ariko mbere agomba kumuzana nyine abishoboye azi kazamutunga byahura na kwa gufatanya nibwo nyine ujya kubona ukabona ngo nayo hakavamo ibintu byadanda neza cyane ariko hari imico ngo abatipe ngo nibo bagomba gushaka amafaranga ngo yo kubaka urugo ibyo bintu si ubwo byazavamo mu muco nyarwanda twakuze na basokuru bacu dusanga umusore agira igihe agafata ubutaka kubaka agashaka umugore ntabwo tugeze tubona umukobwa agenda kubaka hariya akajya kurambagiza umusore ngo azamushakira ni ibintu bya gakondo kandi bigikomeje ni umuco birakwiye se ya birakwiye kandi biratunganye aya ntago bikwiye noneho wese ubu ngubu mama ufite ubushobozi bwo gutunga urugo ntago ari ngombwa ngo uzi buriya birashoboka kandi binabaho twembi twadufite ubushobozi wenda butanaho cyangwa se bufite aho buhuriye tugafatanya twubaka inzu hamwe n'urukundo rwacu ariko byitwa ko ari umugabo wabikoze ariko hari n'igihe umukobwa aba afite ubushobozi akizanira umugabo akamutunga akubaka inzu hariya akubaka inzu umusore akaza akamusaba ubundi bakajya mu nzu cyane hanyuma nyine bakubaka urugo ntabwo mbese nubwo yaba ari yiwe bigira ngo barabijijisha umugabo yes barabijijisha kugira ngo bigaragare ko ari umugabo umugabo ni umutwe w'urugo yes n'abadukurikiye babiganireho aho bagiye bari cyangwa se banatwarikire muri comment ukuntu babyumva wumva byasaba ndi kumva hajemo n'indi topic yo kumenya ngo ninde noneho ugomba kuba ufite aya mafaranga yes byasaba amafaranga ngahe kugira ngo wowe mukobwa wowe muhungu mwemba muri mu rukundo mwubaka urugo rwanyu mukora umuryango uko niko Miss Ruganze yabyumvaga nawe ushobora kuba ufite ukuntu byumva ariko hari akantu ngiye tutumva kimwe ako kantu gashingiye ku muco ubundi nibyo nyine umuco ucuba warabayeho ariko nanone aho ibihe bigenda bisimburana hari ibintu bigenda bihinduka icya mbere cyo
umwana w'umuhungu aba yararerewe mu muryango umwana w'umukobwa nawe aba yararerewe mu muryango bose wenda barize biga mu bigo bitandukanye baba mu bushobozi butandukanye cyangwa se mu buzima butandukanye uko biri kose umuco ufite ibyawo n'abantu bafite ukuntu babona ibintu byabo n'ubundi turagaruka kuri cya kindi tujya tuvugaho ba nyiri ubwite niba bafite urufunguzo kumenya ngo dukeneye angahe ariko rero nta nubwo turasubiza ikibazo twibaje cyangwa batubajije byasaba amafaranga angahe ko hari abavuga ngo nta mafaranga ndabona ngo yo kuba nakora ubukwe cyangwa se nabana n'umuntu ubundi se amafaranga barayicya barayo gukora ubukwe cyangwa barayo gutunga urugo nabyo ni ibintu byo kwibaza iki kibazo rero njye kintu nasubiza uwo muntu biterwa n'ubushobozi bwawe none se nshobora kuvuga wenda ngo miliyoni icumi hari nakora ubukwe bwa miliyoni icumi miliyoni ijana hari n'ukoresha miliyoni imwe hano ukoresha ibihumbi magana abiri ubundi se ayo mafaranga barayo kugira ngo mukore icyo kirori cyangwa barayo kugira ngo njye numva ahubwo ikiraje ishinga ingano ukureba ngo nitumara gukora ubukwe nitumara kubana ko njye iyo bavuga ubukwe simbara biriya birori bakora mbara ubuzima mugiye kubamo nyine buhindutse umwe yabana yibanaga ruwe wenda yaba adafite n'ibicira akaburara ku bushake bwe none se ubundi ayo mafaranga ariko nimba ngiye gukora ubukwe mugiye kubana bivuze ngo noneho muzaba mubaye abantu babiri umwaka nushira haze wa gatatu umwana yego ubwo buzima none ubundi bwo se ayo mafaranga uri kuvuga ngo yo gutunga urugo nangahe reka ntitwite ngo nangahe ese agiye kugutunga mu gihe kingana iki igihe kingana iki abafite ubushobozi barabitegura bati mu myaka itanu nyuma y'ubukwe nyuma y'uko ntangiye kubana n'uno muntu agakora saving cyangwa se bakizigamira amafaranga azabatunga ariko hari n'abavuga bati bizajya biterwa n'igihari urumva ukaba ufite akazi kakwinjiriza bikaba bihagije ubundi ukajya nyine ukenera amafaranga ukajambo ngo bizajya biterwa n'igihari kanyibukije ibintu ubundi biterwa n'igihari ngo bigaterwa n'igihari icyo gihari kigagumaho nje cyo kuba gihari nkabona kigumaho kaka ariko nubundi birakora none se ugira ngo nibiterwa n'igihari ko mutangira kubana wenda umwe afite akazi ke undi afite akazi ke ntabwo wamuzi ngo tuzakamara igihe kingana gute ntabwo wamuzi ngo wenda mushobora no kuba mutangiye kubana mwese akazi mukahita mugabura mbese mugahita mutandukana ugahita avuga muti ibyo twari twishingikirijeho biragiye reka subira iwanyu nawe nsubire iwacu urumva rero ko biterwa n'igihari ahubwo njye ndumva icyo gisubizo ari cyo naho uwo muntu biterwa n'igihari se mwishoboye bingana iki mwishoboye bingana gute ese mufite iki murateganya kugira iki murashaka kubaho mu buzima bumeze gute kora none ubuzima buratandukanye ushaka kubaho uzabugeraho biciye mu zihe nzira nyine uzabigeraho biciye mu zihe nzira ni ukuvuga ngo urumva rero biterwa n'igihari yego ko mubyumvikanaho ibyo mufite ibyo mushaka kugeraho nta mafaranga rero twe twavuga ngo ni aya mafaranga ya nayo ushobora kuba ufite ibihumbi icumi mu mufuka ukumva akumva uri bose washaka kuriya mukobwa cyangwa uriya muhungu mukibanira nyamara ufite ibihumbi icumi mba numva ndi minisitiri oya se ibihumbi icumi wumva kabaye ibicumi rero sinjya mbona ubyishyura inuza bigahita birangira ipantaro cyangwa umumotari ariko ufite ibihumbi icumi urumva wariye hari ibyo uri buze kurya ejo uri muzima ufite akazi ukora ibihumbi icumi biragoye muri iki gihe biragoye hari n'uba atabifite ariko urumva ubundi ababaye hate se ndi kuvuga ngo ubundi nanjye kuvuga ngo amafaranga biterwa n'ubushobozi bw'uyu afite hari afite ibihumbi icumi akumva ariko umuntu anakenera ibintu bitewe n'ubushobozi ari we nyine ngira ngo buriya umuntu ashobora kugucaho yego wenda se muri nk'inshuti amafaranga nyine akavuga ati sha nta mafaranga mfite pe nyine agatekereza mu mutima ati sinamenya ibihumbi icumi byamumariye
atazi ko nubibona ahubwo nasenkisiyibonye nyine na biterwa n'ubushobozi bwo biterwa n'ubushobozi bw'umuntu. Yes, reka tugende tugana ku musozo gusa igisubizo twebwe duhuriyeho nka timu Ruganze nuko biterwa n'igihari biterwa n'icyo mushaka kugeraho biterwa n'icyo mufite biterwa n'ubuzima mushaka kubaho. Yego. Eh muri kiganiro cyacu Psychology for Better Life nimba ntarabibagejejeho cyangwa kwanzabibagezaho nibyo ngibyo twari tuvuze nidi cyangwa se by'umuntu akenera akenshi biterwa n'ubushobozi afite. Yego. Ntabwo wavuga ngo ndashaka gutega private jet kandi uziko wenda utafite ni udafite n'ubushobozi bwo gutega aka private car aka cab. Nanone umuntu nimba afite imodoka akenera kugira ikisumbuyeho gutyo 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 bishingira ku byo ufite nona. Urumva rero biterwa n'igihari nicyo gisubizo twe tubonye. Ese mwebwe mubyumva gute batubwire naho bya gusaba amafaranga ngahe kugira ngo urongore uriya muntu cyangwa se urongore eh kugira ngo urushinge n'uriya muntu muri kumwe bya gusaba amafaranga ngahe. Yes ibyo subwo nibyo ngibyo mwakoze kubana natwe. Yes, tubararikire ku biganiro byacu bikomeje yaba mu bijyanye n'imibanire yaba mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe cy'abantu basabwa no gukora subscribe hanyuma mukana sharinga share yes and comment yeah. Yes, reka tubonane mu biganiro bitaha. Wakoze cyane Miss Ruganze. Wakoze nawe Mr. Ruganze. Yes, reka tubonane mu biganiro bitaha. Ciao.